Ngane umuntu uza kunsegura kandi ndabona Claire hari. Kimo. Urwo ashaka cyongereza. I hope Patrick is there. He will help you for translation. There is the other one who don't understand my language, Swahili and Kinyarwanda. No, there is other people who don't understand. Hallelujah. Uyu munsi turarangiriza ku nyigisho cy'umweru gishize aho twavugaga ku babikira icumi harimo batanu bari buzuye umwuka bari bafite umwuka wera bivuga ko mu matara yabo harimo amavuta hakaba abandi icumi abandi batanu mu matara yabo nta mavuta yari arimo ibyo ngibyo twarabyigishijeho tugaragaza igihe Yesu azaza gutora umugeni kandi tuwavuze ko umugeni w'isugi turanabisobanura ko umugeni w'isugi ni umugeni utarigera abona ahura n'umugabo kandi isugi ku buryo bw'umwuka bivuga umuntu utigera wongera ku ijambo ry'Imana cyangwa akagira icyo arigabanya ukarifata uko Bibiliya ibivuga niko twavuze none iyo turi busoreze uyu munsi ni ukureba icyo gihe Yesu naza hazaba hariho bamwe bazima bazaba bakiriho hazaba ariho n'abandi bazaba barapfuye bizagenda gute kuko buri muntu wese ashobora kwibaza ese Yesu naza azasanga nkiriho azasanga narapfuye n'indu zitariki Yesu wenyine kubwiwe yarivugiye ko yivugiye ko uretse data wo mu ijuru wenyine ni wozi isaha n'umunsi nta wundi muntu kuri iyi si uzi isaha n'umunsi uretse Imana yonyine none rero tukaba tugiye gusoma mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere 15:52 kugeza muri 54 nibwo bisa naho turangiriza iri somo ryacu tukabona gutangira ku isomo ry'uyu munsi wakati wa mbiu za mwisho kwa nukta moja kufumba na kufumbua maana tarumbeta ya mwisho itakapolia wafu watafufuliwa katika hali ya kutokuweza kufa tena na sisi tutageuzwa maana ni lazima kila kiharibikacho kijivalie hali ya kutoharibika mwili uwezao kufa ujivalie hali ya kutokufa basi mwili huu wenye kuharibika utakapojivalia hali ya kutoharibika na kile chenye kufa kitakapojivalia hali ya kutokufa hapo ndipo litakapotimia lile neno lililoandikwa kifo kimeangamizwa ushindi umekamilika. Haleluya. Iryo ni jambo Paulo yigishije mu rusengero rw'Abanyakorinto. Yigisha kuri isomo hari ibibazo biri byari biriho kuko harabatemera ko isi zarangira. Bavuga ko umuntu yapfuye isiye ibirangiye hakaba ariho abandi bemera ko byo kuzuka bitazabaho ariko icyo yashakaga kwigisha abantu kwari ukwigisha ko uri umukristo ugomba kugira ukwizera yuko iyi si uyiriho nk'umugenzi iyi si tuyiriho igihe gito kandi igihe kizagera aho Imana izaduhindura niba tuzaba tukiriho kuko ibimenyetso byose bigaragaza kuza kwa Yesu Kristo kuza gutora umugeni byaragaragaye niba mwasomye muri Matayo 24 ndagira ngo byinshi mwarabisomye mwaranabibonye niba mwarabisomye mukanabibona byinshi biragaragaza kuza kwa Yesu Kristo kandi kuza kwa Yesu Kristo azabaje gutora umugeni we
uri umubahe muri abo ngabo uri muri uwo mugeni witeguye cyangwa uri muri wa wundi itara rye ritarimo amavuta nta mwuka wera uri mu rusengero gusa uherekeza abandi nifuje ko uyu munsi wamenya ko kuba uri mu rusengero wakagombye kuba witeguye yuko isariyo yose Yesu naza azasange witeguye azasange mu itara ryawe harimo amavuta hazasange muri wowe umubiri wawe ari kicaro cy'Imana umubiri wawe ari ngoro y'Imana kuko benshi umubiri yabo ni ngoro z'ubusambanyi imibiri yabo ni ngoro z'ububeshyi imibiri yabo ni ngoro yo guteranya imibiri yabo ni ngoro z'abajura ni ngoro z'ubugambanyi nafuza ko uyu munsi nibuza hangaha abe umwe mu minsi igomba guhindura ubuzima bwawe kugira ngo ubashe kumenya ko ibyo ukora byose hari igihe uzabibazwa hari igihe uzabisobanura nkuko nabaririmbye iyo ndirimbo kila mtu ataubeba msalaba wake ntabwo nkunda umugore wanjye ntabwo nzatwara umusaraba we nawe ntabwo azatwara uwanjye ntabwo nzatwara n'umusaraba w'umwana wanjye ndamukunda nifuza ko namutegura kugira ngo umusara nabazwe ibyiwe azamenye uko abisobanura azavuge ngo data yarambwiye mama yarambwiye ariko icyo gihe nta muntu uzasobanura ibyundi ntago azaza kubaza kumbaza ibibazo bya fura cyangwa ambaza ibibazo byundi buri muntu wese n'umusaraba we buri muntu wese azisobanura kubwiwe haleluya buri muntu azisobanura ku giti cye icyo gihe ni icyo gihe nabazaba bakiriho uzaba takiriho guhera Yesu azura abambere twe tuzazuka ubwa kabiri haleluya abapfuye bose bazazuka kandi muri abo bazazuka hari abazazuka bishimiye kujya mu bwami bw'Imana kuko babukoreye Imana bakiri kuri isi hari abazazuka bacirwaho urwiteka kuko barabwiwe banga kumva barasobanuriwe banga kwemera ibyo bintu byose wicara ubizi ko urubanza ruri hariya rukurindiriye icyo mbere ahangaha kwari ukugira ngo ngutegure nkwereke iminsi yawe iyo kuba kuri isi yakagombye kuba iminsi yo kwitegura yakagombye kuba iminsi utekereza ngo ejo hazaza nimva muri ubu buzima hari ubundi bundindiriye nzaba mu buhe nzacirwaho urwiteka nzajya mu biruhuko ibyo ni byawe n'umwanya n'uyu nguyu ugomba kubitekerezaho tukaba turangirije aho ngaho nkaba kaba tutangira indi somo ry'uyu munsi isomo ry'uyu munsi turibanda ukuntu Imana igukuraho igisuzuguriro Imana igukuraho ibintu byakubabaje igihe kirekire haleluya hari abantu bahura n'ibyo bibazo bahuye nabyo bahura nabyo bazakomeza no guhura nabyo kubera societe ubamo kubera condition ubamo hari ukuntu Imana ikurema ugasanga wowe wifuza ibintu ariko utabasha kubibona nkuko abandi babibona haleluya aha ngaha turabanza turasoma ku turavusobanura ku by'umudamu witwa Anna yari umugore wa Elkana arafite umukeba we Elkana arafite abagore babiri umwe ari Anna uwundi ari Penina ariko Penina akaba ari umugore wa kabiri uwo Penina akaba yarabyaraga ariko Anna we ntiyabyaraga yari ingumba none igihe cyose ibibazo bigahoraho kuko uPenina yaramutotezaga wikigore kitabyara ikigore kirya iby'ubusa ikigore kidafite umumaro ikigore ntamuha agaciro haleluya ntabwo Anna yashatse kuba ingumba ntabwo yemeye ko ibyo bintu bimukomeza kumubabaza afite ukuntu yitufashe muri ibyo bibazo niryo somo ryacu ry'uyu munsi isomo ryacu ry'uyu munsi ni kureba mu gihe wugarijwe n'ibibazo udafite igisubizo hari ubuhungiro hari ubwihisho hari uwo ugomba kugenda ugatura imitwaro yose ikuremereye haleluya Anna yari afite ibyo bibazo
kuko Ana yari umukozi yari umugabo we yari yakoraga mu ngoro y'Imana. Buri mwaka bagombaga kujya i Yerusalemu kujya gusenga. Muri uko kujya gusenga nta mahoro bahaga Ana. Ana umukeba we ntiyamuhaga mahoro, ariko umugabo we yaramukundaga. Umugabo we yaramukundaga cyane kurusha yuko akunda Penina. Yamuhaga n'ibintu byinshi kurusha ibyo yahaga Penina. Ariko byose ntibinezeze Ana, kuko yari afite igisebe ku mutima, kuko yari afite akababaro ku mutima, kuko yari afite ibintu bimugoye. Haleluya. Hari igihe umuntu abaho mu buzima uri kumwe n'abandi, ariko mu mutima we nta byishimo. Mu mutima wawe ufite ibibazo byawe, ukaba udafite n'undi wabibwira wabibonera umuti. Uwo wabibwira wese yakubwira ngo niwihangane, niwihangane. Ariko hari umuntu ufite igisubizo cy'ibyo bibazo. Niryo somo ryacu ry'uyu munsi. Tukaba tugiye gusoma kuri Samweli wa mbere, ya mbere 10 kugera kuri 13. Anga tugiye gusoma Ana. Hana alikuwa na huzuni sana. Na alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, Ana alikuwa na huzuni sana. Na alipokuwa anamuomba Mwenyezi Mungu, akawa analia kwa uchungu. Haleluya. Ana yarafita kababaro kenshi. Nako kababaro mugihe yasengaga yarariraga. Kuko akababaro kari kamurenzi. Kandi yabwiraga Imana ibibazo bimwugarije. Ahangaha ku murongo wa 11 biravuga, biratwereka akaweka naziri akisema, Mwenyezi Mungu wa majeshi, kama tu utayaangalia mateso yangu mimi mtumishi wako, ukanikumbuka mimi bila kunisahau mimi mtumishi wako, ukanijalia mimi mtumishi wako mtoto wa kiume, nitakupa wewe Mwenyezi Mungu mtoto huyu awe wako maisha yake yote. Wembe hautapita kichwani pake kamwe. Haleluya. Ahangaha turareba ikibazo cyari kiriho kimuremereye. Ikibazo yari afite kimuremereye, atanga isezerano ku Mana. Atanga ikintu twakwita senzo ku bakita ve, prière de ve. Amasengesho ya atanga indahiro ku Mana. Avuga ngo Mana nunkorere ikingiki. Numpa umwana w'umuhungu. Nzamugutura abe mu nzu yawe iteka ryose. Kandi urwembe ntabwo ruzaca ku mutwe we. Urwembe kudaca ku mutwe byarasobanura iki? Byarasobanuraga ko yagombaga kuba umunaziri. Umunaziri bivuga umuntu umuntu uziririjwe, donc umuntu ugomba gukora mu ngoro y'Imana. Yagombaga kuba umuntu umutambyi. Haleluya. Yagombaga kuba umutambyi. Ayo masengesho yasenga yasengaga umutima ubabaye. Umutima utanezerewe. Umutima utishimye. Muri we yarafite imitwaro imuremereye. Yarafite ibibazo bimuremereye. Mu masengesho yacu dusenga hari ibintu byinshi cyane tubura aho uwo twajya kubibwira ibibazo dufite. Haleluya. Nibyo bibazo Ana yarabifite. Yari yasererezwaga na mugenzi we, kandi imyaka iragiye. Imyaka yo kubyara yararangiye, we ntiyabyaraga. Kandi igihe kirageze aho akeneye ako kasuzuguru, kuka umuntu akamukuraho. Ibyo bibazo umuntu wabimukuraho amenya ko Imana ifite ubwo bubasha, Imana ifite ubwo bushobozi, Imana ifite imigambi na gahunda yo kuba yarangiza ibyo bibazo mugiye gusa mwizera. None aravuga ngo njyewe uyu mwana mutanze igitambo. Ese umuntu ashobora gutanga ikintu atarabona? Haleluya. Unaweza pana kitu au na mama? Sasa mtoto we hauzalake. Kisha unatoa natoa mtoto. Ntabwo byara.
none utanze umwana kandi uzi kutabyara. Hallelujah. Iryo somo ritwigisha iki? Iryo somo rituhesha kwizera. Bivuga ko mu biganza by'Imana haba ari mu bintu byose dukeneye. Ahubwo twebwe nitwe tugomba kubifata kubera iki? Kubera kwizera kwacu. Kubera ibyiringiro byacu. Ababuze ibyiringiro nta handi babikuru uretse hehe? Uretse ku Mana. Ni ku Mana ho nyine hashobora kuva ibyiringiro aho twabiburiye ku bandi bantu bose. Ni ku Mana gusa dushobora kuva kukura ibyiringiro. Ana yari yarabuze urubyaro. Ariko aravuga ngo nza umwana uzampa nzamugutura. None Imana mu kumuhereza nani nuko cyambere yabanje kumureba. Yabanje kumureba ireba Imana yitureba ntabwo itureba nk'abantu. Hallelujah. Imana ntabwo itureba nk'abantu. Imana itureba nk'Imana. Ikareba uburyo tubabaye n'uburyo tuyisenga. Ahanga bitwereka umuntu w'umunyamasengesho. Umuntu w'umunyamasengesho hari ibintu bibiri agomba kugira. Cyambere n'ukuzuza isezerano yasezeranye n'Imana. Njya kuza muri iki gihugu hari isezerano nasezeranye n'Imana. Navuga ngo Mana iyi mibabaro yose indi imbere. Ibi bibazo byose bindi imbere. Nubinkiza. Ningerayo nzagukorera. Hallelujah. Uyu munsi kuba mpagaze ahangaha nimwe mu masezerano y'Imana yuko nzayikorera yuko nzahagarara imbere y'ingoro y'ubwoko bwayo ngatanga ubuhamya nziko aho ngaho muri mwese hari ibintu mwavuze mbere yuko muza muri iki gihugu mbere yuko muhagarara hari ibintu mwabwiye Imana nimunkorera iki nzakora kiriya. Hallelujah. Nibyo bintu anavuze ngo nguhaye umwana aziko atabyara nguhaye ibingibi aziko ntabyo afite. Ni gute umuntu atanga ibyo adafite? Ugiye gutanga utanga ushingiye ku byo ufite. Ariko we yarazi ko Imana igomba kumuha imigisha. Yarazi ko Imana igomba kumuha urubyaro. Kandi mwibuke ko muri icyo gihe muri Israeli hari ibibazo. Ibibazo byari biriho ni bihe muri Israeli abantu Eliya yarashaje. Yakagombye gutegura abazamusimbura. Kandi abazamusimbura bari abana be. Ariko abana be ntabwo bitwaraga neza, ntabwo bakagombye kuba batambyi bari barangiwe. Noneho Imana yari ikeneye umukozi wayo. Mu byo dusaba hari ibindi bintu Imana nayo ikurikira. Imana iravuga ngo ese mu masengesho y'umuntu ansaba inyungu yanjye iri hehe? Hallelujah. Inyungu y'Imana muri ayo masengesho ya Ana iri hehe? Imana yavuze ngo muri uyu mwana hazamviramo umukozi. Muri uyu mwana ubwo ari igitambo kandi nyina akaba byivugiye. Buri icyo umubyeyi yavuze ku mwana kenshi cyane bimubaho. Kubera iki? Kubera ko Imana umugore afasha Imana kurema. Hallelujah. Aba mama muranga munyumve neza. Umubyeyi afasha Imana kurema. Kandi Imana ijya kurema inyura ikorera mu mugore. Kandi iryo jambo ryavuzwe n'umugore Imana niryo yagendeyeho. Yaravuze ngo ibyo umugore avuze ndabyemeye ndanabyakiriye. Noneho ndindiriye ko iri sezerano asezeranye ko azagira gute ko azarisohoza. Hallelujah. Ariko intambara ahantu hose mu buzima bwawe uzicare uziko ahantu hose ari imigisha. Ikiza ikiharanga ni intambara. Hallelujah. Imana nibiguha imigisha umenye ko shetani abara aho ngaho ari tayari kuza gusenya ibyo ngibintu Imana yakwemereye. Mudamu yarafukamye arasenga Imana agira ukwizera ngo Imana izampa umwana. Imana izampa ibyo nayisabye. Ariko Eliya yari umuhanuzi. Ariko Eliya arareba ukuntu umugore ari kubumburanya iminwa ameze nk'umuntu wasinze amarira ava mu maso avuga ngo umugore wasinze izi nzoga zo kuri aya masaha. Hallelujah. None mu ngoro y'Imana bashobora kuguca intege. Umupasiteri ashobora kuguca intege, sibyo? Umuririmbyi ashobora kuguca intege.
abantu bose mu rusengero cyo guki intege ariko imana ikireba ireba ibiri mu mutima wawe icyakuzinduye ujya kuvi wawe mu rugo hari ikintu cyakuzinduye ngiye guhura n'imana ngiye gusenga imana ngiye gushaka imana Eliya yavuze ngo ariko umugore arambiye amubwira ngo ngiyewe naje gusenga imana yanjye mfite umutima wuzuye agahinda mfite umutima wuzuye akababaro ntabwo nasinze nta ninzoga nakojeje mu kanwa nta ninzoga njyanwa haleluya none umwanzi wa mbere yarari hehe mu rusengero ho basengeraga umwanzi wa kabiri barabaturanye be uwo mugore umukeba we babanaga haleluya ariko ibyo byose ntago byamuciye intege kuko yarafite ukwizera ko imana ishobora byose Kubura hangaha uyu munsi nuko hari ibintu ushobora ugomba kwizera. Ugomba kwizera ko iyo mana ifite ubwo bushobozi. Iyo mana ifite izo mbaraga yo guhindura imibereho yawe. Yo guhindura situation urimo uyu munsi. Hari ibintu byinshi wirebaho ukavuga ngo mana wantabaye kuri ibi. Wamfacije kuri ibi. Ni wizera. Ugakora nayo masengesho yo gutanga nani? Gutanga unaziri uve ugatanga ukaryindahira ukavuga ngo mana nunkore ibinanye zakora biri imana ibereye aho ngaho gukora ibyo bintu nkuko wabisabye aha ngaha dusomye kuri Samuel wa mbere umurongo wa mbere 15:16 turumva ibyo uko byagenze Lakini Hana akamjibu sivyo bwana. Ana yahuye nibyo bibazo. Noneho mu rusengero aho yasengeraga ibintu ntibyagenda uko byakagombye kugenda. Reka dusome twumve. Lakini Hana akamjibu sivyo bwana. Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno. Mimi sijanywa divai wala kinywaji kikali bali nimekuwa nikimtolea Mwenyezi Mungu yaliomo rohoni mwangu usizanie kuwa mimi ni mwanamke asiyefaa kitu kwa muda wote huu nimekuwa nikisema mahangaiko yangu na taabu yangu haleluya uwo mudamu yafunguye umutima we afungurira imana Yereka imana ibibazo byose bimugoye. Yereka gahinda kose afite. Buriya nta kintu kibi kibaho nko kutagira umuntu utura amaganya yawe. Buriya hari ahantu twita abantu bita ba kansela. Ahangaha bita nano aba psikologi. Aho ugenda ukamubwira ibibazo bikugoye. Ukamubwira ibibazo ufite. Kugira ngo ukire nuko usukura mu biri abintu byose bikuremereye haleluya ibyo bintu byose bikuremereye ibyo bintu byose bikubuza gusinzira ibyo bintu byose bikubuza amahoro ana nta bundi muntu yagombye kubwira uretse imana nta wundi muntu akagombye kumwemerera kutura ibibazo bye noneho mu kubivuga yavuga gatabumbura umuntu ntiyabumburaga umunwa ngo Eliya abashe kumva ntiyabumburaga umunwa ngo hagire n'undi muntu wumva ibintu byose yabibwiraga imana kandi ikiyagaragaraga na marira gusa yagaragaraga ya marira kugaragara abawo mu rusengero ubwabyo batangiye kumuca intege bambwira ngo yasinze inzoga nyinshi ariko aravuga ngo ntabwo nasinze nakababaro kenshi nibibazo byanjye ndi gutura imana nakaba nibingoye byose ndi gutura imana ugomba kugira umwanya wegera imana ukamwereka ibibazo byose bikugoye ukamwereka ibikubabaje byose haleluya nayo ni indi terapi nubundi buvuzi imana niyo muganga mukuru ashobora kuguha ikintu abantu bo kuri isi badashobora kuguha ashobora kuvura uburwayi bwose umuntu wo kuri isi adashobora kukuvura Imana irabishoboye. Imana ifite ubwo bubasha. Imana ifite ubwo bushobozi. Ana we yahisemo kuririra Imana.
yahisemo kwirukira Imana. Yahisemo ibibazo bye byose kubyegurira nde? Kubyegurira Imana. N'uyu munsi mu bibazo byose yahuye nabyo yarafite ikintu kimwe gusa, yarazi ko Imana ishobora byose. Yarazi ko Imana ishobora kubimuha. Kuko nta kuntu wajya kuvuga ijambo ngo nzaguha iki kintu udafite. Wagisha wamaze imyaka 70 mu rugo nta mwana. Umaze imyaka 80 nta mwana. None ngo ndaguha umwana udafite. Muri we yarafite ibyiringiro, azi ko iki Imana izamuhereza cyose azagira gute azakimusubiza. Haleluya. Aya masengesho na masengesho akomeye cyane. Amasengesho y'indahiro. Nabasabaga niba mudasobanukiye amasengesho harimo inzego. Kandi amasengesho aratandukanye. Aya ni amasengesho amwe Shetani atinya. Kubera iki Shetani yatinya? Kuko ni indahiro ubudi wowe ni Imana. Noneho Shetani ashinzira zose ashaka kubi. Kwicisha ku Rwanda ko ntashobora kuyacisha ku Rwanda kuko isezerano wasezeranyije Imana ibyumva kandi kabishyira mu bikorwa. Ahubwo wowe ni wowe uza kuba ikibazo kuko harya Imana ibiguhereza ukibagirwa. Ntiwuzuze isezerano ntugatatire igihango. Ntiwuzuze ibyo wavuze. Ntugende mu byo wasezeranyije. Ariko Ana ahangaha we ibyo yemeye byose, yagiye mu rugo ahura n'umugabo, barangije guhura n'umugabo Imana yibuka ibyo yamwemereye kandi Imana ibimwemerera. Ana ntiyavuye aho ngaho ngo ajye kubwira ngo murabizi ngewe Imana anyemereye umwana, Imana anyemereye ibi. Imana nta muntu numwe Imana ikubwira ibifitanye ibanga we Imana nande Imana nawe. Ntabwo ishaka ko wowe ujya kugutangaza. Ahubwo undi muntu ishobora kubimubwira. Sibyo? Ariko ntibive mu kanwa kawe. Kuko Shetani abaraho ngaho abereho kwiba ibyo iyo migisha yawe. Abereho kurwanya iyo migisha yawe. Abereho kugira ngo ibyo bintu Imana yaguhaye bidasohora. Haleluya. Ibyo bintu Imana yakwemere bidasohora. Aho ngaho amasengesho yose wasenze agomba kuba mu ibanga. Ibintu Imana yakwemere bigomba kuba mu ibanga. Ana ntabwo yagiye kuvuga vuga. Ana ntabwo yagiye gutangaza. Ahubwo yarindire ko iki Imana musezeranyije gisohora. Haleluya. Iki Imana yakwemereye iyo kitarasohora wirinde kubumbura umunwa wawe ujya gutangaza. Wirinde kugira n'icyo ubivugaho. Nicyo bambazaga byose yavuga ngo Imana izasohora ibyo yemeye. Ntiyavugaga ngo Imana izampa umwana. Imana izasohora ibyo yagize gute yansezeranyije. Imana imfitiye isezerano. Umwana wese w'Imana Imana imufitiye isezerano. Kandi iryo sezerano rigomba gusohora. Kandi rizasohorwa kuri wowe kuko uri umwana w'isezerano. Haleluya. Ana yari umwana w'isezerano. Yari umwana isezerano ry'Imana rigomba gusoreza kuri we. Aha ngaha biduha irihe somo? Hari amasomo menshi biduha. Asubira mu rugo akimara guhura n'umugabo yahise asama. Asaminda. Arangije gusaminda ibimenyetso byatangiye kugaragara. Ariko yirinze kujya ku karubanda. Yakwerekana ko afite inda. Yirinze kugira umuntu ajya kubyereka. Ariko abantu none batangiye dorwa mudamu ufite imyaka 70 atigiza byara none dore inda ngiyo. Dore Imana yonyine izagutangira ubuhamya. Aho abantu bakuvumye. Aho abantu bagucira urwo gupfa. Aho abantu baguciriye imanza zitabera. Imana izagucira inzira. Haleluya. Imana izagucira inzira. Imana izakuvuganira. Imana izagutangira ubuhamya. Ariko kuri Ana babonye Ana inda havuga ngo si wa mudamu utabyara
uyu cyangwa bamurozi cyangwa cyangwa ibibazo biba byinshi ahubwo muri ibyo bibazo byose ana ntabyo yumvaga ana we yararindira isezerano ry'Imana hari igisezerano ry'Imana yo rigiye gusohora ibibazo biba byinshi kandi shetani nawe baraho ngaho arekereje ashaka ko ibyo bintu bitazagushikira bitazabaho haleluya shetani abashaka kukunyaga umugisha gukora uko ashoboye kose kugira ngo ibyo bintu bitazabaho urumva mu rusengero habaye ikibazo mu baturanye be habaye mu kibazo wowe nk'umukristo izi ntambara ana yabayemo nawe wazibamo nundi muntu wese yazibamo haleluya niba unazifite wizere ko imana ni imana idahinduka imana ya ana niyo mana n'ubu tugisenga ni nayo mana imana ntigira itangiro ntigira niherezo ibyo yakoze byose icyo gihe n'ubu iracyakomeza kubikora ahubwo izabikora ishingiye kwizera kwa kwizera kwawe izabikora ishingiye ku myemerere yawe haleluya ahangaha tusome muri Samuel wa mbere 26 kugeza kuri 28 imana irangije guhereza ana umwana kuko imana yaje kumuhereza umwana yaratwite arangije gutwita umwana aravuka umwana arangije kuvuka Alkani umugabo aramubwira ngo igihe cyo kujya gutambira imana kiragera ariko umugore aramubwira ngo njyewe ntabwo najya gutambira nani igihe umwana nemeye ko nzasubirayo ngiye gutanga amaturo yishimwe haleluya hari igihe usezeranye imana ikintu none igihe utarasoza icyo kintu ukomeze usenge urindira icyo gihe icyo wemeye ana yavuze ngo ntabwo najya gutamba ntabwo najya gusenga namwe ngiye ndindire ku mwana azagera igihe nzagerayo nkamutanga nkamusigayo nkamusiga mu maboko ya Eliya haleluya aha ngaha nibyo tugiye gusoma anga iravuga ngo hana akamwambia e bwana wangu aha ngaha uwe yabwiraga anga ni Eliya Eliya umwe amubwiye ko yasinze Eliya umwe wamuharasinze mu rusengero umwe wamubujije amahoro mu rusengero ariko akimara kumubwira ibibazo byose afite Eliya yamubwiye ngo Imana izumva isengero ryawe isengesho ryawe kandi izaguhe ibyo ukeneye haleluya umugore aragenda arasama arabyara arangije kubyara umwana arangije gucuka haleluya arangije gucuka ageze igihe noneho ashobora kuba hanze ya nyina hanze ya ana na numugabo Elkana baramutwara bamutwarira Eliya Eliya ni wari umutambyi mukuru muri cyo gihe bafata umwana bamushyikiriza Eliya noneho aya namagambo ana yavuze abwira Eliya amubwira ngo hana akamwambia e bwana wangu kama uishivyo roho yako bwana wangu mimi ndimi yule mwanamke aliyekuwa anasimama mbele yako akimwomba Mwenyezi Mungu nilimwomba anipe mtoto huyu na yeye alinipa kile nilichomwomba haleluya none yagarukanye umwana yajyanye umwana amubwira ngo wansabye umwana mu masengesho nasengaga nsaba umwana icyo gihe nasengaga mvuga ko imana nimpa umwana nzamutanga nk'igitambo nzamutanga nk'ituro noneho uyu mwana nari muzanye haleluya kwa sababu hiyo mimi ninampa Mwenyezi Mungu mtoto huyu haleluya imani amutanga umwana wakati wote atakapokuwa hai ametolewa kwa Mwenyezi Mungu halafu wakamwabudu Mwenyezi Mungu hapo haleluya aingi ni kusoza isezerano wasezeranyije Imana hari cyo wabwiye Imana nunkorera iki nzakora kiriya kandi uwo ushobora kutanga igita ugushobora kuvuga ngo mana nunkorera iki nzakora kiriya
Hallelujah. Noneho anavuga ibyo we yavugaga cyambere ku bintu atarafite. Ariko muri we yarafite ukwizera. Kandi uko kwizera niko dushingiyeho uyu munsi. Kandi si no kwizera gusa no kuzuza ibyo wavuze. Nicyo kibazo dufite mu bakristo b'ubu ngubu. Umukristo umubona ari mu bibazo. Ukambwira ngo Imana ifite igisubizo. Hari uburyo ushobora kubona igisubizo cy'ibibazo byawe. Yarangiza gusubizwa agahita acika mu rusengero. Akibagirwa ibyo yasezeranyije. Imana yikurebye ikubonamo umubeshyi. Ikubonamo umuntu utuzuza ibyo yavuze. Sibyo? Ariko Ana siko byagenze. Kandi nawe nashakaga ko niba ari isezeranyo wasezeranyije Imana ko wakora ibishobotse byose ukagira gute ukarisoza ukaryuzuza kuko nzi ko ari benshi muri twebwe angaha imigisha yabo ifunze kubera iki ntashaka gutanga icya 10 ntukimubwire oya ntashaka gutanga ibyo yemereye Imana ufite amasengesho wasenze ufite ibyo wasabye Imana ariko Imana yarangiza kubigutunganyiriza ugahita ugira gute ugahita wibagirwa ugahita utandukira ntiwongere no kujya gusenga ntiwongere no kugaragara muri bene data ahubwo ukaba none uhanze none ukritika ubavuga nabi ubagaragaza nabi Imana irahari irabibona igiyose izabigusubiza ariko Ana siko byagenze Ana yazanye umwana arambwira ngo nasabye Imana ko impa umwana sinabyaraga na imyaka yo kubyara yari yaranarenze ibibazo nahuye nabyo nibi noneho ahagarara imbere y'ingoro y'Imana atanga ubuhamya kubyamubayeho haleluya atanga ubuhamya kubyamubayeho Pastor Peter Ngakare yavuze bya Chris numwigisha ujya wigisha kuri online kukuri kanguka w'Imana yahaye umwana nyuma y'imyaka 20 uwundi nyuma y'imyaka 9 bari bafite ibibazo none abo badamu batanga ubuhamya haleluya none iyo mana yariho icyo gihe niyo mana ikiri ubu ngubu na ni imana izahoraho ibibazo byose dufite hari ahantu hari igisubizo naho hantu ntabwo ari ahandi ni ku mana nakazi kurusengero no gufata umukristo ukamugeza ahantu agomba gutanga ibibazo bye agomba kuzana ibimuremereye byose akabihereza nde akabitura Imana haleluya bene data murahangaha nifuzaga ko ibi ahangaha mwagerageza mukumva ibibazo anarafite none Imana ijya kuzana umugisha mu rugo rwa Ana uyu Samueli yabaye umwami w'icyo gihe muri Israel kuko abandi batambyi bose bari barahemutse ariko uyu nguyu niwe Imana yashyizeho ukuboko Imana ntiyakurikiye abana ba Penina bari bangahe bagera muri 7 sibo Imana yahaye imigisha Imana sibo yazamuye ahubwo Imana yazamuye uyu nguyu kuko yari umwana w'isezerano hari igihe Imana ishobora kukwima ikintu ariko ikubikiye ibyiza imbere ikubikiye ibintu byiza ariko ibyo bintu byiza nuko wamenya kubifata haleluya kugira ngo ubashe kubifata nuko waca mu nzira anayaciyemo nuko waca mu nzira ubwirwa n'abakozi b'Imana Ana yumvaga inyigisho yari umukristo nk'abandi ariko yumviriye ko ibibazo bye Imana ibifitiye igisubizo kandi Imana arizamuha uburyo yabikemura kandi byarakemutse haleluya nawe ibibazo byose ayo masengesho iyo yindahiro nagusabaga yuko mu bibazo byose byananiranye mu bintu byose bidashobokera abantu bishobokera Imana haleluya inyigisho yacu ikabihagaze ahangaha hakaba ari ibintu byinshi cyane twakagombye kwiga ahangaha ariko umwanya ntabwo bitwemerera ariko icyo nagusaba nuko ya masengesho wayashyira muri gahunda zawe y'amasengesho ugomba kujya ukora prière de vie maombi ya unaziri ayo masengesho na masengesho akomeye cyane ngiye nayakoze inshuro nyinshi kandi byo nasabye Imana byose byinshi yagiye ibimo
kandi nagiye nubahiriza ibintu Imana kuko mbere yuko nza muri iki gihugu icyo kibazo ndakibabwiye mbere yuko nza muri iki gihugu hari amasengesho na sense hari ibintu bitashobokaga ariko kuri nge byarashobotse kuko Imana ambwiye ngo ndabikukoreye yaranabikoze nubu kuba mpagaza ngaha ndatanga ubuhamya ko Imana ikora ibyo yakwemereye mu gihe cyayo apana mu gihe cyawe mu gihe cyayo niba ari nyuma y'imyaka 5 niyo ngo 5 nubwo warira nubwo wagira gute nyuma y'imyaka 5 uzabona ibyo nakwemereye ngibi ana imyaka yose yabaye atabyara Imana yagize gute yamuhaye umwana mu bukecu nawe Imana ishobora kugusubiza mu gihe cyari cyo cyose yakugenere kugusubiza ntucike intege ntugerebe hirya cyangwa hino wowe reba Imana umvira Imana umva iki Imana igushakaho umva iki Imana igutekereza umva imigambi na gahunda Imana igufitiye haleluya arabantu benshi bashobora gutanga ubuhamya nziko namwe muri aha ngaha hari ibintu byinshi Imana yabakoreye nibyo bintu byinshi yabakoreye twakagombye kugira umwanya tukicara tugatanga ubwo buhamya kubwi bitangaza Imana yagikora nkuyu Ana yatanze ubuhamya bwe nubwo ubuhamya bwe tubugenderaho nk'inyigisho nashatse kubasangiza iri jambo uyu munsi nkaba mbashimiye kubwa kakanya keza ngaba mbasaba uyu mwanya wo gusenga Uwiteka mana nziza mana y'urukundo dukomeje kugushima iri joro rya none kuko ari wavuze ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye ku izina ryanjye nzaba ndi kumwe nawe none ndizera kuri kumwe natwe mana ndizera ko ukomeza kuyobora ibikorwa byacu ukomeza kutumurikira mu buzima bwacu ukomeza kuyobora abakozi bawe mu mirimo yabo kuko uri Imana yakoze kuba Ana uracyari ya mana uri Imana idahinduka uri Imana y'ibitangaza uri Imana y'ibikomeye kandi dufite ibyiringiro mana ku bwoko bwawe burahangaha ibibazo bafite mana urabizi uranabibona urabona nibibazo byugarije isi yacu ariko dufite ibyiringiro kuri wowe kuri Imana ishobora byose kuri gisubizo kuri umwanzuro muri byose byose twatubisaba mana twizeye ubwizina ryo mwami wacu Yesu Kristo amen.